Gashoka. Iyi ni episode ya kabiri. Aho twari turi ubushize murahasi. Ureba filime nuko dutangiye. Ni kuri The Focus Entertainment, niyo YouTube channel yacu. Wibuke gukora share, subscribe, kuko hano hantu niho bibera. Ni hano dutangiriye. Ndagira ngo wumve amagambo. Hey! Babibye urufunguzo, babibye urufunguzo mbere ya bosi. Bosi arineneka. Cimbu cimbu Zakayo. Undi mikino, uranyumva? Ntawe ngiye nkina n'umwana w'umuntu. Umve. Gute wakwiye urufunguzo rwanjye? Gute nguha nyoko? Umve, ni akagoma kagabo, mutwe karawumena. Motherfucker. Ehe, umve kagabo, umve filime. Kagabo ni akagome. Umve, karamurasha. Motherfucker. Urabe, ni akagome. Cimbu sasu ku mutwe. Motherfucker. Ehe, turashize we. Kuriya ni uguseka, ni ugu yewe. Cimbu ni umugome. Kwica akanagushinyagurira, babyita gushinyagurira umurambo. Mwese murabibona ibibaye. Mva amagambo witonze. Unzanyeho ibintu by'imikino, nuko bigenda. Urufunguzo rwanjye mfiteho amakuru, abantu barwibye. Wumve. Akaba ari abajura batuye i Nyamirambo. Bamenye derese babajura. Umuremure, umugufi. Eh, Akaba aribo batwaye. Wumve. So ngiye kubatuma. Haraka. Mubanza nari babiri, kuko bantanze ku kirwa bakanya bishoka. Mwese imitwe yanyu nayikata, kubera iriya shoka niyo agaciro, irahenze, ikozwe muri zahabu. Bivuze ngo ruriya rufunguzo rufungura ahantu ku kirwa, ndetse ruriya rufunguzo, iyo shoka ahantu rufungura, ngo iyo shoka ni iya zahabu. Mama we! Bivuze ngo bariya abajura bafite imari, bagomba kujya kwiga bariya abajura bataragera kuri icyo kirwa. Icyo kirwa nicyo kiri iyo shoka ikoze muri zahabu. Niyo mpamvu filime bayise Gashoka we. Abagabo bari gupfa urufunguzo rufungura ahantu hari ishoka ya zahabu. Hey! Kumbe dore umwe mu bibye, bamaze kumenya ahantu bano bajura baba. Mujura ari muri Nyamirambo, ari kwikatisa katisa mu karisi, yakurikiwe, yakurikiwe. Hey! Reba filime, dore abajura muri karitsiye, ab'imipanga, ab'udushoka, tayari bamaze kuhagera. Hey! Reba filime. Hey! Bibye ibintu bitibika, bibye urufunguzo rufungura ahantu hari ishoka ya zahabu. Mama we! Kumbe tuvuye kuri uriya mujura umwe mu bibye, hakuno no hari isadundi ihari. Shushu be nagiye nagiye. Are you serious? Yeah. Really? Koko nze iyi ngina eh. You. Ngaho amasadundi aragwira. Kumbe dore umwe muri ya mabandi muri Nyamirambo ibera muri geto zaho. Navi yigiriye gushaka bwombo bwombo nyuma yo kwiba urufunguzo. Umwe mu bajura ari imihanda, undi yagiye guhiga bwombo. Da da. Baby. No. Hey. Ah. So really? Yeah. Uzagenda urya se? Umve. Hey! Muri iyo karitsiye uyu atarajya kuri, mama we, haka n'igishoka. Reba filime, baramukurikira. Hey, hey! Tarajya kure hano, rabe kubita agashoka, biranga biranga. Reba filime. Hey, hey! Dore undi yibereye muri za bwombo bwombo, ntazi ko mugenzi we bagiye kumwica. Bimeze bite? Oh, Ehe. make it romantic. Ngaho na vidisi bakimara kwiba urufunguzo, yagiye gushaka ukuntu yirwanaho ngo nk'indi nsoresore yose yo mu murwa. Karagahenera umugina ubu kandi karabona bishishikaje. Nimba hari ibintu nange gusa, navi nk'igisambo n'ubundi we ntacyo akiramira ngo bwombo. Hi. Yes. Iza mbere y'ibindi byose. Bakiraho telefone, ndagira ngo ukurikire filime. Bano bajura bamaze kumenya ahantu baba, abo bibiye urufunguzo. Urwo rufunguzo rufungura rundi shoka ya zahabu. Muri filime. Oya, none. Rebe. Reka ndebe. Wait. Ninde uri kugongamagana katadutera umwaku kano gasadunda? Rebe. Wait, wait, wait. What's up? Sikura, ninde uhamagaye? Urabona ari Dave wari uri kuguhamagara. Ni Dave. Kumbe Dave wa mujura. Rebe, abajura bigabanya inzira kuri rwe filime do gashoka bura abura agatege wake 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 we. Hey, mama we, rebe. Si. Urashaka kureba ahamagara uyu? Zana hano. Rebe, ni isodunda. Kandobe kandi. Nase telefone wayiretse hagashya, nawe unyumvira amaninja twarahagurukiwe buriya. Kandebe. Ehe. Come, please, just leave it. No. Ehe. Rebe. Ninja ngo irashaka kureba muri telefone y'agahungu kari aha. Let me tell you something. You don't. Kirazira kwimenyereza isadunda ngo irebe muri phone yawe. Ari abakobwa, niyo mpamvu uri kwanga uko ndi. Uriya ni amaninja yandutereta. Please just go down. Eh? Yes? Ngaho, ehe. Bwombo mu Rwanda, ubundi bwombo kera yari local, none urwego abana bari kuyishyiraho ruri international. Ngaho da agahu gahuye tu. Hey! Muri Nyamirambo uko bariya bari muri biriya, mama we, abibwe abibwe babe tu turabana wowe bazi capoeira bana ku byuma byabo. Uretse nshyira icyuma ku ruhande banze nanakwifashe. Urabe ngo ni Dave gipfunsi. Hey! Gipfunsi muri biryogo bakora. Hey! Iki ni igisambo kikwibisha n'imigeri. Kera habagaho ubujura bwitwaje intwaro n'ubwitwaje inkonji. Hey! Hano hari kimwe mu bisambo kiri kwirwanaho, kizi ko biriya bintu kirimo amenya ari nabyo biri kubamagira. Biriya bintu bitera umwaku, biriya na vini uri gutuma umwaku, biriya bitego bitera umwaku. We bagabo baje, urufunguzo rurakenewe da. Hey! Navi ibyo ari gukora amenya aribyo biri kudutera umwaku we. Ibi ni iriya sadunda, haba n'udusadunda ngo tw'udushingwe nyabyumva. Uyu ari hano ntazi ko umwaka wose uri kuva kuri kariya kasadunda gatera umwaka uriya mukobwa. Biravugwa ko umuntu wese uhuye nawe ahura n'inyatsi. Ugendere kure. Uyu yinjiye mu nzu yakurikiwe ni Dave azan muri filime yo. Rebe, shira hano. Hey! Rebe filime, kwinjira arasanga mugenzi we tu kiwi. Hey! Iyi ni episode ya kabiri. Dave yinjiye hano. No. Tinyutse unca inyuma, unca inyuma ku nshuti yanjye. Kumbe uyu niwe ukundana n'umukobwa disi. Dave injira yari iri kumuca inyuma ku mushuti we. Ukanga ngo sorry, sorry na bene wanyu. Ehe. Ni ukuri kw'Imana, ntabwo birangirira hano. Njyewe nanze ubushoka bundi ku mutwe, barenda kunca umutwe. Uri hano wowe n'umukobwa murimo Ngaho. kubatina. Now you are going to regret this, I'm telling you. Ndimo ndabikubwira ngibi, uraza kubiregweta. Niyo mpamvu naguhamagaraga ntumfate. Uzi ibibazo turimo ubu ngubu? Hey. Uryamaniye uretse ariko. No, Dave, just Pakira buri kimwe tugende. Aha vuba vuba tugere, turi mu bibazo. Gira vuba vuba vuba, ushoka hano hanze bumeze nabi. Hey, ushoka ngo bumeze nabi. Gira vuba. Uriya yari ari kuzana ibintu by'imyaku hano muri filime. Please come. Ntubwire ngo please, ambara tugende tuve hano. Ibibazo byo gucana inyuma ubundi bize nyuma mwabanje gutabara ubuzima bwanyu. Arabwira ati muze duce ishene katurori. N'ibintu twanyuranyemo njye nawe. Ya kumbe, hey! Aho bari bamaze kuhagera muri filime witunze musa wicara nanjye nshaka kurya iriya, tubahurize hagati tubaca imitwe. Abagabo barahumuye, dore isura. Uwo mugabo bamwita Haka. Hey! Tina, nawe kwe. Yeah. Nakoze buri kimwe, ntumbwire ngo please, ambara tuve hano. Yeah. Banze bave hano, ibyo gucana inyuma bizabe biza nyuma. Ko ababakurikiye bafite amashoka, nta mwanya w'umuteto bafite wa za bwombo bwombo. Abagabo barashaka zahabu, iyo zahabu yivanzemo ibintu bya bwombo, ibyo ntago tubizi. Hey. Tina, nawe kwe. Sorry. Ibi bintu nzabikwishyura, ntabwo byarangirira hano. Ntabwo. Byarangirira muce vuba, ariko se tugende, ntabwo muzi ibibazo biri hano hanze. Mugire vuba tuve hano. Hey! Haka yahageze, dore igikwito mu nyubako mo indani batarajya kure muri filime. Hey! Hey, hey! Bana baca ku gipangu cy'inyuma, baca isheni muri filime, baca inyuma, baca inyuma. Hey! Haka haka do do. Hey, hey! Barababona mama we! Bimeze bite? Turi mu mihanda ya Nyamirambo, bamaze kubamenya abashonyi bazi imenya n'icyo bibye. Urufunguzo batwaye rufungura ahantu ku kirwa, ndetse ngo kuri icyo kirwa hariyo ishoka ya zahabu. Sinzi neza ko bano bajura bazi n'ibyo bibye. Filime bayise Gashoka, ni agashoka ngo gakoze muri zahabu niko bari gupfa. Bimeze biti? Abana bakurikiwe shitani shitani du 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 akavaho nagishoka yita yombeka yihuse cyane. Hehe. Reba filime akurikiye ininjita telefone, iPhone, iki n'iki, itarajya gufata ibyo itaye bayigwaho abarara umusa. Ese biti udukira wa buri sadunda isadunda rigiye? Sindasigaye inyuma se? Oya man, twe turi kumwe. Man, isadunda twari turi kumwe rigiye he? Umukobwa kumbe bamufashe asubira inyuma kwitora guswa ibyo ntazi. Inyuma. Hey! Patururi umukobwa dore ngo arabata mu bindi bibazo bisigaye. Njyewe ubundi ndimo ndicuza impamvu njye nakoranye nawe. Wumve. Nanjye ntabwo. Byose ni amafuti yawe man, from the start ni amafuti yawe. Nya tangiye gusubiranamo, umukobwa arasigaye bebe kumbe kumbe. Hey! Baramuzi ariko uramubona, ariko Shimbu, Shimbu ni umugoma arica. Shimbu turamuzi. Urabona turi gukora iki nyine? Ntituzi aho agiye. Abarara dore ngo birabacanga, barakora iki? Bakiri aho telefone. Telefone, babwira bazanye urufunguzo cyangwa kumena ubwonko. Babwire baza urwo rufunguzo. Urwo rufunguzo cyangwa Hey! Ehe! Mve. Man, itaba se umuntu ntazi. Bro, itaba telefone zo gusanga itindi kuguhamagara. Taba telefone wabona ari ya sadunda. Umve, itaba. Tina. Ni ya sadunda, Tina. No, calm down, umbwire wabaye iki? Umve. Eh? Bamushimuse yo katurore Shimbu, wumva amagambo. Mutaza n'urufunguzo. Urufunguzo rwanyu ntabwo tubaha, turarujugunya muri toilette. Umukobwa wanyu ndamuca umutwe. Hey! No, ni nyuma mukaba mukozeho. Umukobwa ngo baramuca umutwe. Twaje tubazaniye urufunguzo rwanyu. Urufunguzo bemeye kuruzana. Urebe ukuntu amasadunda yica akazi abarara. Ubundi nta nkoko iruka, abarara bagiye kuruka, bagiye kurekura urufunguzo katurori musa tugende, urufunguzo ngo barutange. Bimeze bite? Mbe tuvuye hariya tugaruke hakurino. Hey! Abana baje hano, rebe baje hano bagomba kuzana urufunguzo. Shimba arabwiye ati ninabona urufunguzo iyi sadunda ndayica umutwe. Baje hakuno, urufunguzo bo ntibazi runafungura iki. Batarajya kure, batarajya kure, musubire hariya. Hey! Rebe barabafashe, barabafashe. Shimbu nta muntu ujya ukina nawe. Abarara dore ngo barafatwa. Nakubwiye ngo wabonye season nyinshi, iyi season ni iy'ibihe byose. Hano hantu hagiye gushya. Byinshi, urufunguzo rwanjye ruri? Funguzo ruri? Funguzo umurara dore ngo ararutanga. Urufunguzo nirwo bapfaga. Rebe kura y'ishoka, umukobwa bamuca umutwe. Rebe gashoka, umutwe bahita bawuca. Hehe! Bano bagabo nta mikino bafite, umutwe barawuciye. Udacikwa na episode iri buze gukurikira ya gatatu, we kora subscribe, ndetse buri gihe tugiye kujya dushyiraho filime igihe. Imana ibahe umugisha, ndabakunda cyane. Ya Rocky, ciao ciao. Wibuke gukora subscribe, share na comment, utubwire niki twakongeramo.